kadusoma ijambo ry'Imana kitwenda gusoma ahantu hatamenyerewe n'ahantu hamenyerewe niho dusoma kandi natwe turamenyerewe. Turasoma ijambo ry'Imana mu butumwa mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero rya Efeso ibice ni 2 n'umurongo wa 10 naho gusa dusoma ibindi Imana kwiza kudushira ku mutima no ku rurimi turaza kubivuga. Ibice ni 2 n'umurongo wa 10 urwandiko Pawulo yandikiye itorero rya Efeso. Dusome mu izina rya Yesu wabambwe kanazuka. Kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Reka dusubiremo. Kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Amen. Reka dusenge Imana. Dieu merveilleux, encore une fois de plus, je suis devant toi et je devant un public comme si grand comme celui-ci. Personnellement, je devrais échouer. Mais avec ton concours et ta conjugaison, je suis capable de réussir. Là, j'allais complètement échouer. Très heureux que je suis ce soir. Parce que tu m'as donné cette bonne opportunité afin que j'annonce la parole qui a été faite chère, pleine de grâce. Nous avons contemplé ta grâce semblable à celle du Fils unique venu du Père. Tu ne trompes pas dans tes desseins. Tu as toujours été fidèle et tu le resteras jusqu'à la fin des pits. Je suis en train d'annoncer ton pouvoir. Un pouvoir purement divin, incomparable avec un autre pouvoir qui a existé, qui existe et qui existera même dans les temps anciens. Pourquoi pas dans les temps à venir? Je piétine avec une grande ordonnance spirituelle tout ce qui devrait nous compromettre d'une manière ou d'une autre. Pendant 1000 ans. J'annonce une vérité absolue que le monde n'a jamais identifiée. Raison pour laquelle je dois encore absolument prononcer ton nom qui reste ineffaçablement attaché dans mon cœur. Je suis en train de déraciner, d'éliminer, d'exclure, de détruire de fois combre tout ce qui devrait encore nous distraire, secrètement, ouvertement, afin que nous puissions annoncer le vertu de celui qui nous appelait des ténèbres jusqu'à son admirable lumière. Je lance un cri d'alarme afin que le monde le plus enténébré soit au courant de ce que nous sommes en train de dire. Nous savons très bien que Satan, avec ses actes, avec toutes les forces qui lui restent encore interconnectées, avait été déchiré. Raison pour laquelle nous devons avancer cet argument combien convaincant, afin que nous annoncions la vérité absolue que le monde ne peut jamais imaginer de lui-même. Mais avec un compromis tout à fait spirituel, nous devons aller là où nous ne pouvons pas aller. Raison pour laquelle nous annonçons cette vérité de la soirée. Je suis sûr et certain que l'opportunité qui m'a été offerte ne passera jamais inaperçue. Tu dois personnellement m'avantager jusqu'à ce que j'annonce la parole tout à fait divine. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous t'avons ainsi prié et nous t'applaudissons encore une fois de plus. Yes, ashimwe cyane. Nkuko Pastor Kado yarabaze kubivuga. Hano ni mu rugo sincèrement. Yesu ngo yagendereye mu mudugudu i Kaperinaumu ngo bararuha bageza abo umwitirira ngo n'uwiwe. Ariko isho ntigihagije cyonyine, gihagije nuko abantu bamenyerana bakamenya n'ibyo bamenyeranyiriye impamvu yazo. Atukuzwe Bwana wetu asifiwe. Ndashima Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo imbaye no mwanya w'umugoroba kugira ngo tubane namwe. Agatatu ka Foursquare sinamenye inshuro nkabayemo. Ndagira ngo sindi umenye n'izindi zakabamo. Imana ikibatije ubuzima natwe kabudutiza ngira ngo tuzakomeza kubana uko Imana ibishaka. Nico gituma titwenda gusubira inyuma dufite umwuka w'ibyo ngibyo. Kuko Pastor Kado yaravuze ni mushaka mutarame cyane. Ariko ndi mutarama gusa musirimba. Muzanatarama munasenga. Niko umurimbyi yaririmbye. Wibehese Uwiteka bintarura mu mpagarara ngo nigira hodatari muga
nyiribyo nkenye byose. Bwana asifiwe sana. Tuzamure Yesu Nazareti. Haleluya. Mu bihe byo mubabaro bimpumuri z'umutima sindubuka nabwo umwanzi mu bihe byiza byo gusenga. Imana ishimwe kuri musabwa. Hakika ya Mungu. Imana iguha umugisha. Tuzamure Yesu Nazareti. Haleluya. Ibiyense ngo Uwiteka binyemeza yuko asubiza ategere jabana be ngo bamusanga bakenure. Panda milima ndamwihereje rwose ubu kuko yampa niringiye bwa buntu bwe noge zibihe byo gusenga. Bwana asifiwe. Guhora nse ngo Uwiteka kuje kumba mubabaro kugezaho nzageriwe mwire berengeze mwijuru niyambuye mubirufa nambaye ku dafiteka ubwo nibwo nzasezera kubihe byiza byo gusenga ya. Hakika ya Mungu naseze mu mutima ngwiyo mbona musabwa. Naseze mu mutima nje. Tuzamure Yesu Nazareti. Haleluya. Tuzamure Yesu Nazareti. Haleluya. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo nikufite Imana yashingiraho ngo igukoreshe. Nikufite Imana yashingiraho ngo igukoreshe. Ibyo tuvuga byose ujye ugaruka ngo ngewe niki mfite kugira ngo Imana ikoreshe. Tutarageraho reka tubanze dutambira Imana bakucurangasha. Imana ibazwe cyane. Sauti moja. Yesu Nazareti. Haleluya. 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 Bwana wetu asifiwe. Rero turashima Imana duhaye no mwanya. Naje mu rukerera. Kerera saa 10 kandi aho ntuye ntabwo ari ku muhanda neza. Byasabaga ko nkora urugendo rw'amaguru byibuze rw'isaha. Kandi nabwo nihuta nk'umuntu ugiye mu ivuga butumwa. Byasabye ko duhakorana n'umwana kubera ko muzi ko nta kinyabiziga gishobora gukora mbere saa 10. Murabizi. Natekereje ko nabona moto ntibizashoboka. Biba ngombwa ko tugera ku modoka tutabonye moto. Rero umuntu waje saa 10 ntaba yaryamye. Noneho rero haje ibintu byo kwitonda twakoresha amasaha 8 mu modoka.
mu buryo bw'umubiri wawe undi pasiteri Kado yavugaga vraiment ndarushye. Twigeze kubibamo muri 2007 ntarama amajoro 3 kora muri Gacaca, kandi Gacaca yari ruhije cyane. Nari umuza bikorwa mu karere, byasabaga ko nterura za dosiye nyinshi n'ingiko nahuguraga nyinshi, simbone nakanya kukuruhuka. Yesu yigeze agira ico kibazo ngo yakoze imirimo kumanywa ninjoro akarara kuri yari yayono, ngo abantu abo urujya n'uruza, ngo n'abanyigiwe n'abigishwa be ngo burana nakanya kukurya. Nico bababwiye ngo muze tuja hihereye. Ahantu muri mvya buririmbye, muze mwenyine twihererane, musanga ahantu hatarabano, dore imiruhi irabarembeje, urusakurura ruhije, dore imiruhi irabarembeje, urusakurura ruhi. Muraje mumbwira ibyo mwibwira, ibyo muvuga n'ibyo mukora, mu miruho yanyu munaniwe, bimenywa nuzi imigambi yanyu. Mu miruho yanyu munaniwe, bimenywa nuzi imigambi. Agiye kuvuga aravuga, inzirira ruhije mwitange, mutazanani mukigenda, murya umutsimu terimba, munywe namwe munywe no kumaziyo. Murya umutsimu terimba, munywe mwese munywe no kumaziyo ubugingo. Agiye gusoza aravuga, nuko mukora imirimo yanyu, nzajya mbafasha mu mibabaro, uwitanganza mugororera, ndaza vuba umusekuta. Natwaraga moto, ngezaho nsinzirira kuri moto, ngasinzira nkanuye, kavuga ngo reka mbe maso kanure sindi businzira, ngasinzira nkanuye. Nza kumenya ko itosi bitaba mu jisho biba mu mubiri wose. Mu kanya gatoya nkumva moto itaye umuhanda, bisaba ko nurukira ku gasantere kari gahari, parika moto hanze, saba kabutike karimo, nubama ku meza iminota nka 20 cyangwa 30, ibitosi bishizemo, ndakunda mfata moto. Ubu niho sigaye ntekereza ngo Mana, kavuga nka Nehemiya, ngo ico ngicyo cyo genda naco, ngo Mana uzakinyibukire. Reka nkubwira mwene data, ntimukajya mukora imirimo mudashobora gutekereza ko mwakwibutsa Imana. Imirimo mutadashobora kwibutsa Imana ni imiruho, ariko yari imirimo byanga byakunda umenya aho wakoreye. Ariko akenshi hari ibyo twita ngo ni imirimo, naho ni imiruho, iyo ngiyo nta rwibutso ifite. Niki ufite Imana yashingiraho kugira ngo ukoreshe? Tumaze gusoma mu rwandiko Paulo yandikiye ab'Efeso. Reka nkubwire mwene data ko umurimo ukomeye twaremewe ku isi no gukorera Imana. Iyindi ni inyongera kugira ngo cyagiye cyo gukorera Imana tube tukirya kandi tucyambara. Muzumve neza ngisobanure. Umurimo nyamukuru ni gukorera Imana. Iyi yindi dukora ni inyongera kugira ngo wa murimo tuzawusoze, kuko tutawukorera mu kirere. Hari umubiri n'inyama n'amaraso bigomba gufatwa neza kugira ngo wa murimo twahawe tuwusore. Ico cyumvikane neza. Umuntu yaremanywe ibintu bitatu bikomeye. Icambere yaremanywe n'umwuka. Buryo umwuka, impinduka zose ziba mu muntu zihera mu mwuka. Umuntu wese utagupfa abanza gupfa mu mwuka, nuza kubaho abaho mu mwuka. Hari umunyabwenge bavuze ngo notre intelligence est le champ de bataille préféré de Satan, nous sortons vainqueurs ou vaincus de cette guerre. Ngo mu bitekerezo byacu ngo ni rwo rugamba Satana dutereramo, ngo niho dusindira, ngo ni naho dutsindirwa. Umuntu wese uzakora nabi arabanza agatsindwa muri we, inabi kabana kumusohoka mikaja hanze. Kandi nuza gutsinda nawe asindira muri we, insinzi kazagaragara abandi ariko yarabaye muri we. Umwuka rero icyatumye Imana iha agaciro ngo yahumekeye umuntu umwuka w'ubugingo kugira ngo umuntu azabe mu isi ngo adatakaje ubumana. Sinzi kino kintu kucumvikanye. Dore agaciro k'umwuka. Imana duhumekeye umwuka w'ubugingo kugira ngo tuzabe mu isi tudatakaje ubumana, habe reference y'Imana mu isi. Kandi ngo agaciro kacu
ngo ndigashingiye kuzo dufite, ngo gashingiye ku cyo turi cyo mu mutima. Sifaniza Yesu mukozi wetu. Samazu izo ni byiza birakundwa kandi twese turabiharanira, ariko agaciro Imana irebera mu muntu sako ngo imurebera icyari cyo mu mutima, ngo yamubikije mu mwuka wayo. Hakika ya Mungu ngo kandi agaciro kawe ngo uzagahorana igihe cyose, ngo uzabuga ifite ibitekerezo z'ubumana muri wowe, ariko iyo umuntu abitakaje biba birangiye mu mwuka. Rero Imana cyo cyatumye Imana umwana w'umuntu umwuka irongera imuremana. Ikindi cya kabiri n'ubugingo. Mu bugingo harimo ibintu byinshi. Mu bugingo harimo ubwenge, mu bugingo harimo ibitekerezo, mu bugingo harimo amarangamutima, mu bugingo harimo ibyifuzo, ariko ikintu gikorana n'Imana mu bugingo ni ubushake. Cyumvikana? Asifiwe sana. Wagira ubwenge ugacumura, umuntu arangiza kuvura azi ububi bw'itabi, ukuntu ryica ibihaha, ni umunyabwenge yaraminuje, afite doktora muri domaine y'ubuvuzi, n'umuspecialiste abantu bose bakunda, ariko yasohoka akanywa amasigareta 3 y'itabi kandi afite ubwenge. Ubwenge ntibwatuma utajya mu byaha. Icya kabiri, ibyifuzo. Ibyifuzo ni byinshi kandi ntibyabihaga. Nta muntu utunze ibyo yemeye. Rubanda niwe babyifuza, ariko nyirabyo hari ahagera akabimenyera. Kunda kubabwira ngo nta gihe umuntu wubatse inzu nziza ayigeramo ngo atangara kubita urushyi ku kanwa, mu gihe twebwe abashitsi twayigezemo tugatinya no gukandagira ngo turayanduza, kandi n'abanyirayo n'abari kwikandagira kubera ko tuciriritse cyane. Bwa butunzi ntabwo nyirabwo agera muri iyo nzu ngo avuge ngo warakoze Mana ndagushimiye ko oya. Yinjira n'ibibazo niko madam byagenze gute, wiriwe gahunda yagenze ite, baguze iduka byagenze gute, bati none ntabatuguriye. Umugabo akerekera ingiye bamuzanira icyayi kikamunanira, kandi agifite amafaranga yagura icyayi cyinshi n'igihe cyinshi, akananirwa kurya kubera ko butike batacuruje cyane. Mu gihe twebwe twifuza byibuze kubona kimwe cya 10 cy'ubwo butike tukaba twanezerwa, we arambiwe gusa ku munsi umwe batagurishije. Si ikindi n'ibyifuzo. Hari umunyabwenge avuze ngo Imana yaremye umuntu ngo imusigira kumba kamwe ngo kadashobora kwinjirwamo n'umuntu wari we wese usibye nyirako, ari we Imana yakaremye. Ntazarukurana za kwinjira muri ako kobo, nta bana benshi bakinjiramo, nta mashuri y'ikirenga yakinjiramo, nta za diplome z'igitangaza. Hinjirwa gusa n'Imana yamara kwicaramo igakunda ikavuga ngo akakumba nako mu mutima wawe kicayemo kugira ngo unyurwe. Rero ibyifuzo ntidushobora kunyurwa. Ibitekerezo biba byinshi. Hari igihe umuntu buca yujuje inzu atayigira, bugacegiye muri Amerika atagira abe na passport. Hari abantu bamwe bigeze kwitegura ngo bazajya muri Amerika i Burundi, kandi bari mu masengesho cyane. Bamwe batuye za Uganda, abandi batuye za Kenya, abandi batuye mu Rwanda ni Burundi, ngo bazajya ngo hanze, bose batagira za passport. Tibirabaho kuvira ingendo mpuzamahanga zabaho. Nta muntu ujya mu mahanga cyane cyane mu bihugu by'Uburengerazuba bw'isi adafite passport, adafite na visa. Bo ntibari bafite uretse na visa na passport, ntayo bari bafite. Ariko abo bantu ngo hari hasigaye ibyumweru 2 bakagenda. Ibyo ni ibyifuzo. Hari umunyabwenge wavuze ngo quand un pauvre désire une voiture, ce n'est pas un bien économique, c'est un souhait purement gratuit. Ngo uyu mutindi yifuje ivoitire mu gitondo adafite n'ipantaro, ngo si igikorwa cy'ubucuruzi cyangwa cy'ubukungu, ngo n'ibyifuzo bitegera bishingira. Ndashaka kubabwira rero ko ibyifuzo tugira byinshi. Umuntu wese aboneje hewe hazaza hamwegereye, ariko nta kindi kigomba kutwegera usibye agakiza, niko Paulo yavuze ngo kanguka usinziriye we, ngo dore agakiza kacu karatwegereye, ngo kuruta igihe cyose twizereye. Hakika ya Mungu. Kanguka wowe usinziriye, ijoro rirakuze burenda gucya, dore agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ikintu wakwifuza kikakwegera n'agakiza, ni imirimo y'Imana n'amasezerano y'Imana yaguhaye, niyo yonyine atwegereye, naho viziri kure. Bwana wetu asifiwe sana. Imana ihimbazwe cyane. Niko ufite Imana yashingira kugira ngo igukoreshe. Ibintu bitungisha abantu ni byinshi, ariko iyo byakorewe hirya ya Yesu byuzuye umuruho n'umubabaro. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ubukire Imana itanga,
ubutunzi ngo Imana itanga ngo buzubukire ngo kandi nta mubabaro ngo yongeraho. Muzumve neza, ubu ngubu dufite n'intambara yo kurya. Abakire baragowe, ikizamini gikomeye bafite ni ukurya. Babuze izo barya ngo biratera indwara. Bisigaye baza n'inyama bati igize ayo mata shiraho, kandi izo nizo zakundwaga cyane shiraho. Baza n'icyayi cy'amata ati ndacangwa amata shiraho. Inshushu bati ntuzi ko ndayanze niki bazana ngo nibazana intoryi zitogotesheje. Nuko uko intambara nta hitageze no ku isahani yarahageze. Harabasigaye bava ku mariri ngo imatera zabaciye umugongo bakarara hasi, kandi twabona mu muhanda tukagira ngo bemerewe neza, naho ni imbozi. Bikaba ngombwa ko arara hasi kugira ngo umugongo ni ugororoka, ariko yaraye ku gitanda arara agayagurika nk'umuntu wari ivuto. Ariko mu gitondo yakubita ikoti, yakubita kontakiteri y'imodoka, yayifungura a distance, irimo telecommande ikikingura, ngo hari naza telecommande z'ibitanda, gisigaye kija muri saro ukabwira ngo ngwino ukuri bagakanda mukaja mu cyumba. Nubwo ibyo ngibyo byabaho dumukatika Imana. Aba bantu mureba hanze bafite ibibazo mudashobora gutekereza. Hakika ya Mungu bafite ibibazo by'indwara, bafite umugongo, bafite umuvuduko, bafite hypertension, babujijwe byinshi byo kurya ngo isuku yari yabiri hejuru. Umunsi mwe narababwiye ngo nimwifuza umuntu muzifuze n'indwara tunze zose bafite nabyo byifuza. Ntiwifuze ibwatiri henda gusa ngo ureke kwivuza umugongo wamwishe, nawe wifuze kuko nawe nuwe uri umunyabyifuzo. Timuzifuze n'impano z'abandi, niko umunyabwenge yavuze ngo hari ingaruka ebyiri ziba mwe wifuje impano z'abandi. Ngo icyambere ngo usanga hari abakuruta ugacika intege, icya kabiri ngo usanga hari aburuta ngo ukabasuzugura. Gucika intege no gusuzugura byose ni amajwi ya Satani. Paulo yaravuze ngo niturushanwa umuntu ajya areba imbere. Burya bari yabiruka babanyonzi, iyo arebye imbere inyuma atera mbutiyaje, baragongana cyangwa bakamusiga, areba gusa imbere. Turiri babalama no mwala matagweje ratazi usolugezi, iro ryanga mulemba na jikengera tereka inyereka ngo turi mu rugendo, kandi umugenzi ntapfa gusinzira atarasoza urugendo, ngo ibitotsi bishobora kumufata akarangiza atageze ku ntego. Hakika ya Mungu, imirimo yose myinshi iri hirya ya Yesu yuzuye umurho n'umubabaro. Hirya ya Yesu nta mahoro. Hakika ya Mungu, reka nkubwire ko ushobora kugira amahoro. Hari umweje wundi umutima warambwiye ngo reka nkubwire ngo umuntu ufite umutima utuje ngo ashobora kugira amahoro mu muraba. Ashobora kugira amahoro mu muraba. Umuntu wenyine wagira amahoro mu muraba n'ufite umutima utuje. Yesu akanguka bamubwiye ngo umuraba babaye tiyatonganye, tiyabyusa ameze nk'umuntu bavuga atari ko wamuyaga. Yaravuze ngo tuza. Umuntu atanga icyo afite. Yesu yarafite amahoro, abareba ngo tuza. Ariko twebwe umuntu apfa kugutunga agatoki, waza kumusubiza uhamagara bene wanyu, imitsi kirega ikagera, waza kumusubiza ukiva imuzi ni muzingo, ugahera ku birengo ukageza ku musatsi. Ariko Yesu ntiyitaye ku muraba, yarakangutse aravuga ngo tuza. Umuntu atanga icyo afite. Yesu yatanze amahoro ayaha n'umuyaga. Niba ufite amahoro yahe nawe umuturanye nubwo baba bafite ibibazo. Yesu mu nyanja n'abigishwa be, Yesu mu nyanja n'abigishwa, umuhengeri wabaye mwinshi ubwato bushaka kurengerwa, bararira batidukize mukiza Yesu, bararira batidukize mukiza Yesu, rengera ubugingo bwacu Yesu, turarimbutse zukudukize. Yesu arabyuka arabaza ati muzageza he kwizera guke, mbese ntimuzi ko turi kumwe, nimuhumure mureke ubwoba. Yesu ategeka inyanja iratuza, imihengeri nayo iratuza. Abigishwa be baratangara bati n'inyanja ziramwubaha. Haleluya. Niko ufite Imana yashingiraho kugira ngo ikugirire neza. Hari umugabo witwa Johnson
yaravuze ngo tugomba ngo kugirwa ubutunzi kugira ngo dukore ivyo Imana yaturemeye gukora, ngo biduhindura abo tugomba kubabo, ngo kugira ngo duhagurutse isi mu buryo bw'ibitangaza. Igituma mubona isi itarahagurutse nuko abantu bakora mu myanya itari yabo. Hakika ya Mungu, imirimo myinshi dukora si nimero yacu, nico gituma isi idashobora guhaguruka mu buryo bw'ibitangaza. Umugabo witwa Yong Shu uherutse gupfa yaravuze ngo imibanire yacu n'Imana ngo ishingiye ku gihango twagiranye. Un point et un trait. Imibanire y'umuntu w'umukristo ngo hamwe n'Imana ishingiye ku gihango bagiranye n'Imana yayo. Bwana wetu asifiwe. Niki ufite Imana yashingiraho kugira ngo igukoreshe? Hari icyo twahamagara gukora. Icyambere twaremewe gukorera Imana, niko twavuze. Icyakabiri twakirijwe gukorera Imana. Nta muntu ujya ukizwa ngo inama yishirireho kondisiyo ziwe. Imana yagukije n'izishyiraho. Ntituryama ngo tuzuke uko dushaka tudasenze ngo nibwo bushake bwacu. Iyo ukijijwe hari amasezerano n'umutwaro Imana yaragushizemo, ubutanga byakunda ugomba gusohoza. Ariko muzi iyo tuvuga bati ngo Mose umugaragu w'Imana warahaguruka ngo abwira iteraniro ry'Abisiraheli ngo haleluya, abantu ngo amina, kugira ngo abone amazi yabaza gukubita urutare, ntiyafunguraga robine, ntibagiraga imyenda basimburana nk'aya mashati yanyu n'amakoti yahenda musigaye mwambara kandi ni byiza. Abisiraheli bari bafite umwenda umwe, ntibawuhinduye mu butayu, bari bafite urukweto, ibirenge byigeze bibyimba ngo birurenge. Ariko perezida w'abanaziri wasanga afite imiguru 8, 9, 10, imwe yarayibagiwe ko ari niwe. Ariko yaza kuvuga ngo haleluya, ngo Mose mwaramwumvishe ngo amina. Mose yagiraga rumwe. Yamaze imyaka 120 yose irimo ibibazo. Imyaka 40 ya mbere Mose ngo yemaze yiga imiyoborere mu Egiputa, yigaga governance. Ngo amare kurangiza Imana imutuma mu butayu ngo aje muri formation yo guterura intama zabyaye n'izavunitse. Mwamaraga mukavuga ngo yarafite umunyenga. Yakobo niko yabwiye nyirarume rabane nawe sekuko, yarabwiye ngo rabani we hamukurikiye ngo munyage ngo amatungo n'abakobwa bere yamunyaze, barimo Reyana na Rasheli ndetse n'abashakazi yari ashakiye n'imikumbi n'inka ngo bagere ku musozi. Aramubwira ko ngo se muyomba we aravuga ngo nukuri ngo kumanywa ngo izuba ryari ryaranyishe ndagiye intama zawe, ngo kandi ngo n'inyota yari yaranyishe, ngo naho nijoro ngo imbeho yari yaranyishe, ngo nabitutsi byari byarangurutse. Ndabarahiye mw'abahungu mwe nimusirimba mutaraye kujora musenga. Ese ubundi kuki gisirimba kiryohera isi yose? C'est un aliment de masse, nico kurya cya rubanda. Igisirimba nico kurya cya rubanda. Je vous dis sincèrement, kandi singiye kuvuga ko ari kibi. Bamwe bakibyina bari mu mwuka, abandi bakakibyina kubera ko ari cyo kurya abantu bose bagomba kurya. Hari ukurara ku ijoro usenga, hari icyo ushobora gukora kikakugaragaza amavuta. Kandi reka nkubwire ikikwereka kuko hari icyo Imana yagushizeho yashingira kugira ngo ikoreshe, ni amavuta gutonyangaho mu byo ukora. Ejo bundi harantu nageze mbona basuje mu bisiriba cya mbere n'icya kabiri ngo ticyageze neza n'icya gatatu. Ndababwira ngo igisiriba nticyageze nabi, nimwe mwagenze nabi. Kuko igisirimba cyo hanze gihuriyana n'igisirimba cyo mu nzu, mureke za telefone. Igisirimba kiryoha iyo cyagukomotsemo kikabona kujana n'injyana. Uko niko kuri kandi namwe murabiza, abantu batambira Imana barabizi. Mu bwami bw'Imana ngo twagira ubwami, twafite ubwami. Nous avons le royaume de Dieu. Icya kabiri, nous y avons une place, ngo twafite umwanya. Icya gatatu, nous y avons un but, ngo dufite intego. Icya kane, nous y avons un rôle, ngo twafite umurimo. Icya gatanu, nous y avons une fonction, dufite inshingano. Icya gatatu, twahamagariwe gukorera Imana. Twarahamagawe. Nicyo cyatumye abivuga Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema mu nda nyoko, ngo nkweza ukiri urusoro, ngo ngushiraho kuzaba umuhanuzi, ngo uzahanurira amahanga. Njyewe ntarakizwa kinywa mitsingi na Amstel Bock nizo nzoga nanywaga, sikera ni mbere ya 2 kugeza muri 2001. Ejo bundi kadahavuze ngo basirimbaga, je nari nkiri muri ako kanga. Ariko Imana yari yarampanuriye ko nzaba umuvugizi.
igihe kimwe nzahagarara hano handi vuga ibitangaza byari mu ijuru n'isi, kubera ko yantoranije ntarabaho, inyeza ntaravuka mu nda y'ababyeyi, yashize gusa kuba umuyoboro wo kungeza mu isi, ariko nari mu mugambi w'Imana. Niko muri byavuze ngo kera kose umuntu yari ngo isi n'ijuru bitari byabaho, ngo umuntu yari mu mugambi w'Imana, ngo kandi ibyishimo byayo kwari kuzabana n'umuntu yaremye. Reka mbabwire, mujya muririmba ngo mbere yuko Imana iturema ngo yabanje kuturemera Edeni. Oya, Edeni yashizweho, ariko twari muri imprimante y'Imana, tuza gusohoka ari uko umurimo wabonetse, ariko twari mu mugambi w'Imana. Tuzamuriye Yesu w'i Nazareti. Haleluya! Mu mugambi w'Imana mugari twarimo, iturekera muri imprimante iraceceka, irazirema Edeni. Akazi kamaze kubonekera dusohora, tuza gutangira. Turaba Imana yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, Imana yiteguriye kera. Icyakane, sinza gufata umwanya ukabije cyane w'ikirenga. Turi kumwe hano kweza ngira ngo kucumwe. Bwana asifiwe. Icya gatanu, turakora kubera ko tuzaja mu ijuru. Iyi mirimo yose ni imirimo dukora, siza tujana mu ijuru, ariko ntawe uzaja mu ijuru atarakoze. Ako kandi kumvikana, imirimo si tujana mu ijuru, ariko ntawe uzapfa kugenda atarakoze. Paulo yavuze ngo twakijwe kubw'umuntu, twakijwe kubw'imirimo. Ahagarara gutya. Yakobo arazana musanga ati uvuze neza Paulo, koko twakijwe kubw'imirimo, ariko kandi garagaza kwizera kwawe ukoresha imirimo. Aramukompleta, tigeze amuvuguruza. Mwumve neza, Paulo yavuze ngo twakijwe kubw'umuntu, si kubw'imirimo. Arahagarara. Yakobo araza ati papa uvuze neza. Nyine umuntu amaze gukizwa arakora. Bwana asifiwe sana. Nico icyanyuma. Umurimo ni utanga izina. Ukizina ry'umuntu wese ritangwa n'umurimo. Hakika ya Mungu. Aba bantu bakomeye bose sibo barebare, sibo banini, sibo beza nimba ubwiza bubaho, ahubwo nico bakora. Kuriya Messi mu mupira w'amaguru siwe muremure, nuko azi kuhenanguraho ntumucike. Kandi abantu bazwi n'abantu bakomeye naboroshe. Allo, umuntu ukomeye aramenyekana, woroheje mu mudugudu nawe akamenyekana. Abakristo benshi ntibakomeye kandi ntiboroshe, bari hagati y'ibyo byombi. Umwuka bahumetse mu gitondo niwo biriranwa, kubera ko ntaho babarizwa. Nimwumve kino kintu gisobanura panda milima. Hari abantu batari abayumbe, ntibaba abakozi b'Imana bakomeye, ariko ntibaba basambanye, ntibaba babivye, ntibaba n'abarozi, bari hagati aho umucera hagati. Abo ngaho umwuka bahuye nabo mu gitondo niwo bahumeka. Iyo bahuye n'abayumbe batari ku Imana ishimwe, ku bayumbe Imana ishimwe, niwo mwuka wabatanze. Iyo bahuye n'abanebwe umuziki nabo kandi mudombole batari ku uyu muhanzi ni gitanga, kubera ko ntaho babarizwa. Bwana wetu asifiwe. Bani bamuhindahindagurika, bagira umwuka wo guhinduka kubera ko batagira uwawo umwimerere. Icyo cyabazinzwe mu gitondo nico bahumeka. Ariko biracitse kandi tuzamure Yesu w'i Nazareti. Haleluya! Niba muhungu uririmba ariko akamenywaho ingeso yo gusambana cyane, kandi ajya aririmba cyane, na ameza aterera umwuka bahuye nabo mu gitondo, iyo ahuye na sente abo umuyumbe, kuko nta mwimerere afite. Yahura n'abakobwa bambaye uko ashaka, irari rikamuzamukana, akaba umwimbanzu, akaho iyo nta mwuka w'umwihari bafite, umwihari wihariye bari hagati. Nico cyatumye ngo abo ngaho wandikire marayika w'itorero rya Laodikiya ngo abonza abadakonje kandi ntibabire, ngo nzaza mbaruke bave mu kanwa kanje. Ikintu umuntu akora nico kimuhizina, umurimo utangiza. Reka mbabwire, iki kibabaje rero ngo nukumenya byinshi tugakora bike. Hari umunyagingo bavuze ngo quand nous connaissons beaucoup et que nous pratiquions très peu, nous devenons une stagnation spirituelle. Ngo iyo twamenye ibintu byinshi, tukiga theologie, tukakira bavuga butumwa benshi, tugasoma ibitabo bitandukanye, ngo ariko iyo tudakoze ngo duhinduka ikidendezi mu buryo bw'umwuka, une stagnation spirituelle. Abantu benshi mu kanisa ni ibidendezi. Kubera iki? Bakiriye byinshi ariko bakora bike. Gukora rero gutuma umuntu azamuka mu ntera, kandi mukora mujye mukorana umutima ukunze. Hari umugore witwa Marie Teresa w'i Calcutta,
ni umugore ukomoka mu gahugu gakennye cyane cy'Iburaya kitwa Albania. Murakazi Albania ni agahugu gatoya cyane kaba ku mugabane w'Iburaya, ntawe ujya ukavuga, habe na perezida wako ntajya avugwa. Uwo mugore yarebye ubukene buri mu Buhindi. Hari agace kitwa Calcutta ko mu Buhindi kari mu bukene bw'indengakamere. Abantu bapfushaga abantu babo bakabahunga kubera ubukene, babuze amafaranga yo gukora serikeye. Wa mugore ngo ngo arebe bwa bukene, ashakisha inkunga zo kuhambisha abantu iburaya. Imiryango nterankunga irayimufasha, arabikuza bihinduka ibizo birenga urwo rwego, atangira no gufasha abakene n'ubundi bari muri wa mudugudu i Calcutta mu Buhindi. Niyo byo mumva bavuga ngo ni Marie Teresa we Calcutta. Abakatolika bajya muvuga cyane iyo mukurikiranye we Calcutta, ni mwumva bamuvuga. Yaravuze ngo la vie sainte consiste à accomplir l'œuvre de Dieu en souriant. Ngo umutima wejejwe ngo ushinzwe gukorera Kristo turimo duseka. Nicyo gituma ngewe nkifite ubugingo kiri muyoboke, sinzarakara ndimo nigisha. Kandi ni narakara nzarakara mu izina ryo kugutongera ngo uvuye mu zuri. Ubwo ni uburakari bwejejwe. Yesu yatoye agati, sinagati nakagozi yaratoye aho ngaho, kandi ntigeze akitwaza. Habe na Samusoni aza gushashika abafilisitiya ntiyitwaje akasa ya kindogobe yagatoyaho. Uko ibiturimo nibyo dukoresha. Ni ukuri kw'Imana. Imana ijye kwitegereza ikavuga ngo umuyoboke afite kariya, ako yewe ntarizi ko mfite, ako ni kwihindura ubutware bunzamura bugatuma sohoza inshingano z'Imana ku murimo wanje. Mureke tujye tunezerwa mu byo dukora byose. Mureke umuntu wacu wihishe w'imbere ari wo mutima anezererwa Kristo. Ngibyo ibintu bituma twaremewe gukorera Imana, twakijwe gukora Imana, twahamagara gukora Imana, twahawe itegeko ryo gukomera Imana. Dukora Imana kubera ko tuzajya mu ijuru, ubundi kandi umurimo utanga icyerekezo. Reka tuvuge tuzasohoza mu kubintu runaka. Niko ufite Imana ishingiraho kugira ngo igukoreshe. Nta Mana yari ibeshe gukoresha umuntu. Si tombo rikoresha, ntikoresha icyene wawe, ikoresha ka kandi yakubonanye, ka kandi abandi batazi, niko ihera ikazamura imitekerereze yawe. Imana yitegereje nawe ugiye kurimbura isi, wibona nawe afite umutima wo kwanga icyaha. Wiravuga ngo ungiriyeho umugisha ako gusa, ngo kandi ntuzarimbura, tuzashirana n'aba bantu bo kuri ingoma. Nowa yubaka inkuge atarafite igishushanyo cyayo, imyaka 120. Abantu batambuka batari kuyi musaza nawe yaravangiwe, ariko ntave mu kubaka inkuge. Akavuga ngo Imana yaravuze ngo hazava imvura y'umwuzure. Arakabivuga abandi bakabihinyura, ngo bose ko bamubonaga ngo niko bamuseka ngo noneho Nowa yasaze. Umwaka wa mbere 10, 120. Imana yamubwira ngo njirana n'urubyaro rwawe n'ikigabo n'ikigore cy'inyamaswa yose ngiye gukora wa murimo. Hari ikindi Imana yamurebanye nukubaha. Dore iki avantage Imana yamaze kubona mu murimo, ntigusiga itaguhaye inyungu y'uwo murimo. Habe nubwo abantu batayirebesha amaso, inyungu ibihari. Inyungu ya mbere ikomeye nuko atigeze apfana n'abicoge. Icya kabiri nuko ari we waje gukomoka inyoko muntu yabaye ku isi. N'iki Imana yamubonye. Imana yitegereza Aburahamu, takindi Aburahamu yeretswe ngo yarebye Imana gusa, aravuga atari kwitangaza. Isaka amubwira ati mwana wanjye, imvura nigwa Imana uyinjize mu nzu mwihema inyagiwe. Sinzi mu Kinyarwanda ngiye kuvuga niba kizwi. Hari Kinyarwanda nzi bayita ngo nugushonga, nuko ikintu gishira kubera ko nkurubura. Ureba cya kirundo cy'urubura iyo izuba rije kirashonga kigashira. Akamubwira ati Imana yacu imvura iguye irashonga, kandi izuba ryabaye ryinshi irabaragara igasaduka. None mwana wanjye iyi Imana uyinjize. Mwana kubaho umubyeyi akaza akayiterura, ariko ko ibisa atariko Imana nterura ndi umuntu. Data yavamo yavuye tukaza tugapfukama tukayiramya, akambwira intege nke zayo kwizishonga, akambwira kwijibaragara, akambwira ngo utabazi ninjewe ibutezeho. Uwagoboka Imana kugira ngo itabuko ngose kose mvuze ninjewe. Aratekereza. Pawulo yaravuze ngo nukuri ngo ninde muri twebwe
wari watekereza ngo agire inama Imana uko yatekereje ngo ariko twebweho ngo dufite gutekereza kwa Kristo. Bwana wetu asifiwe. Imana iramwitegereza avuga ngo kubera kuri ya muhungu yatahuye ibanga ryo gutahura ko imbaraga zanjye zitabaragara kandi zitashonga, ngiye kumugira sekuruza w'amahanga kubera icyo ngicyo gusa. Reka nkubwire mwene data, n'iki Imana ikubonana gituma yagukoresha. Kandi igiye kumukoresha iramubwira ngo sitagukoresha ukiri muri Uru wa Kaldayo, nzakujyana mu gihugu nzakwereka, icyo nicyo nzagukoreramo, uzakoreramo ibitangaza. Aburahamu inyungu nizihe? Yabaye sekuruza w'amahanga. Imana yogeje izina ryiwe, niwe wakomotsemwo urubyaro n'urukiryi rwa Yesu Kristo. Kuko Aburahamu yabyaye Isaka, Isaka abyara Isiraheli. Icyo gihe Imana itanga amasezerano kuko mu rubyaro aho ngaho niyo Kristo azavukira. Reka nkubwire mwene data, shaka icyo ufite kandi nta kundi uzakimenya. Gerageza byinshi mu byo ukora, uzamenya icyo ushoboye cyane kuruta ibindi, niwo muhamagaro wawe. Nimwumve kino kintu, umurimo ushoboye kuruta iyindi kandi ukunda kuruta iyindi kandi abantu bakwemerera kuruta iyindi niwo wawe, iyindi yose ni inyongera. Mose nta kindi Imana yari afite, Imana yamwibukiyeho nta kindi. Iwe ngo amaze gukura yaranze. Hari abantu batazi kwanga, ngo amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Aranga aravuga ngo yasinjide umuhungu wa Farawo, umukobwa wa Farawo, sinaba umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Icyo ushaka niki Mose we? Ndashaka kubabazanwa n'ubwoko bw'Imana. Kandi umuntu wari mu Egiputa yari ifite ibintu bitatu bihenze ku isi icyo gihe. C'était l'une des grandes civilisations de l'époque antique. Bari bafite igisirikare gitangaje, bari bafite ubukungu butangaje, bari bafite ibyo kurya bahingaga hafi ya Nile ku buryo umuntu wese yifuzaga ko umunyegiputa. Ariko Mose yanga, si no kwanga gusa ko umunyegiputa, yanga no kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Hari ibintu ugomba kwanga mu buzima papa. Hari ibintu abahungu bakora wakwanga Frank, hari ibintu ushobora kwanga kubera gusa ko muri Abanaziri, ukabwira Abanaziri ngo iki ngiki sico kubera ko wamaze gukura. Paulo yavuze ngo tukiri abana ngo twavuga nk'abana, ngo tukagenda nk'abana, ngo ariko aho dukuriye ngo byose byo twarabiretse, tukinywera kuri bebero, nta malenje bakitwandika, nta mapeti shoso kubera ko twakuze. Iyo umuntu amaze gukura hari ibyo yanga byo muri rusange, yanga na bimwe mufitiye inyungu bisa nkaho bigezweho. Hari imbaraga zikwangisha ibyo ngibyo. Icyo ni ikimenyetso cy'ubukure. Yanga kuba umutegetsi kandi yarize governance mu Egiputa. Nicyo cyatumye agira byinshi ahuze na Yesu Mose. Hari ibintu 12 yahuje na Yesu, simbivuga simfite umwanya. Icyambere bombi barahungishijwe mu bwana bwabo. Mose bamuhe agaseke, Yesu yahungiye mu Egiputa. Icyakabiri bombi babonekirwaga n'ubwiza bw'Imana. Igihe Mose yagaga ku musozi yazaga yemengana nk'Imana, Yesu yahinduriwe ishusho ari ku gasozi. Icyagatatu bahagije abantu benshi, Mose yahagije abantu mu butayu Imana, abagaburira turumbutsi barya bashiramerwa. Yesu yagabuye imigati mikeya n'amafi make abantu bashira inzara. Hari igihe ngo yagaburiye 5,000, hari igihe yagaburiye 4,000. Ese mujye bitandukanya gute? 5,000 n'abayuda, 4,000 n'abanyamahanga. Yarageze ahantu yitwa Dekapoli. Uwo munsi ngo niho umuhengeri wari wabaye. Abigishwa bashatse kutinya arabyuka arawucecekesha, barakomeza ngo bagire Dekapoli, basanga umusazi, basubira inyuma. Yesu aramwegera. Hayi Dekapoli rero niho yirukana ingurube. Abadayimoni bazinjiramo, barazikungagiza ku gashuri, zinjira mu mazi. Ahagira amateka abiri. Bamwe batidora umuntu wadukirije umusazi, abandi batidora umuntu watumariye amatungo. Aho niho yahagije abantu 4,000 n'abanyamahanga, naho 5 n'abayuda. Bwana wetu asifiwe. Imana ashimbazwe cyane. Mose yarahuje na Yesu kwangwa na bene wabo. Mose baramuneguraga kugeza kuri mushiki wiwe Miriyamu,
Aroni ngo si Imana izavugana ngo na Mose Musa washatse umugore w'umunyamahanga w'umunyetiyopiyakazi. Nimwibuke abamugomeyemo bene Kora. Nta kindi bamuzizaga. Baravuga ngo si Imana ivugana na Mose gusa. Yesu nawe wigeze kumwita Zerubabeli ngo n'umutware w'abadayimoni. Mu kuzuka kwabo bose baremenganye. Mose yamuretse ku musozi, Petero aramubona, Yakobo na Yohana, ariko bamureba mu bikozi by'ibitotsi, bumva gusa un petit extrait, tibigeze bumva discours yose. Uko abantu basinziye ntibajya bumva amakuru yose, bajya bumva un petit extrait. Hakika ya Mungu, abantu tibagira ubutumwa bwuzuye, bagira uduce tw'ubutumwa kubera ko bari basinziriye. Petero ngo yaravuze avundagurika, ngo abona Mose, abona na Eliya, ngo abona na Yesu. Isindi cyamubwiye Eliya na Mose kandi ataratunze foto zabo, ariko muri ibyo yaravuze ngo tuzamumenyera ku nkovu z'imberere, ngo kandi abamushumise bose bazamuborogera. Tuzamure Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Mose yarabonetse, Yesu yarabonetse iminsi 40. Yakoraga ibintu bibiri papa. Icyambere ngo yamenyerezaga umubiri we wazutse, ngo icyakabiri ngo yabigishaga ubwami bw'Imana, ngo akomeza kubabonekera mu minsi 40, ngo ababwiriza ubwami bw'Imana. Abo bose barabonetse bahuriye na Mose n'ibindi byinshi. Mose nta kindi cyatumye Imana imukunda, hari ibyo yanze. Sasa muri quartier tucanga ibintu, mu mirire tucanga ibintu, mu myambere tucanga ibintu, mu mihukwe tucanga ibintu, ibintu byose byabaye igihogerane. Ariko Imana irashaka ko ibi uzanga. Niba umaze gukura hari ibyo uzanga. Nta muntu n'umwe bahabebera muri mwebwe ngo yinywereho, habe nubwo yabapfuye n'inzara, we yapfa gukuraho bebera akanywera ku gapira bizibuze ku gacupa, ariko ntipfe kunyerera mu kanwa. Ariko abantu baracanyereza. Domoka, reka mbabwire rero, tuzamure Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Imana yabwiye Mose ngo niko ufite, haravuga ngo ufite inkoni, ati inkoni yakoze ibitangaza. Iyo ni yakoze, niko ufite nawe ngana mu gusoza. Eliya niki yari afite kwemera kuko Imana ivuga, kandi Ahabu yataye umurongo w'Imana nico. Daniel niki Imana yamubonanye, nugusa ngo n'umugambi mwiza, ngo yagambiriye kutegeka ibyo kurya by'ibwami gusa. Imana yavuga ngo uyu muhungu azaba umutegetsi wa Burundu, ngo kandi cyakabiri ngo azaba umukuru kweza no kubakonikoni n'abafumu nabo bazamwubaha, kuko ntibazarimbuka hari. Paulo cyangwa tuanze tuvuge Esther, tukikora kuri Paulo dusoza. Esther nta kindi Imana yamukundiye, ngo yanze kwifuza ibyari bigezweho icyo gihe. Imana imugira iki? Umugore w'umwami, aho umutegetsi w'abanyamahanga. Hari icyo Imana ari cyo ufite utari wamenya, kugira ngo ugitahure gerageza byinshi mu mirimo y'Imana, uzamenya icyo ukunze kuruta ikindi, ari cyo uzazamura ku murimo w'Imana. Paulo ariwe soreza. Asifiwe sana. Musa, curanga neza, curanga kwa kundi curanga. Ndaza kurangiriza kuri Paulo amaze gutambira Imana. Imana imirimo yakoze iratangaje.
nsoza yaravuze ngo ndashimira Kristo Yesu umwami wanje ngo kuko yambashishije ngo agatekereza ko ndi wo kwizerwa akangabira umurimo we. Bwana wetu asifiwe. Kandi Pawulo yakoze hari amahoro, yakoze ari mu ntambara. Nico cyatumye avuga ngo njeweho ngo maze kumera nk'igisuzwe ku gicaniro ngo igihe cyo kugenda kwanje ngo cyageze. Ngo cyakora nakoze ibintu bitatu: narwanye intambara nziza, narinze byo kwizera, nashoje urugendo rwanje, igisigaye bikibikamba byo gukiranuka. Umucamanza udahitabera azampa kuri wa munsi. Nyamara sinjewe njenyine, ni ku bantu bose bakunze kuzahirwa kwa Kristo. Yandikira Timoteyo aramubwira ngo amwandikira ibintu kabitanga. Aramubwira ngo Timoteyo, icyambere ngo kwara kumusezera, icya kabiri ngo kwara kumubwira imifatire igomba kuranga itorero, icya gatatu ngo yamubwiraga imifatire iranga abashumba, icya kane ngo yamubwira ngo uhenebere buzaba mu gihe cy'imperuka, icya gatanu ngo aramubwira ngo uzakore mu gihe gikwiriye ngo nikidakwiriye. Amubwira ibintu bitanu. Aravuga ngo ujuginiye uzugaragaza ugaragare neza ubishitegerezo muzuvuga mu ngeso zawe, mu mutima uboneye, mu kwizera. Bwana wetu asifiwe. Ngo icoge uzikizanya n'abakumva ngo hari ibintu bitatu uzakora: ngo usoma, ngo wigishe, ngo kandi uhugure. Aramwandikira aramubwira ngo ibyo ni wabikora uzikizanya n'abazakumva. Pawulo igihe cyari kigeze agiye kwicwa n'umwami Nero wamukesti ijosi niko bikekwa ku ngoma ye ya nyuma. Nero ngo yari umuhungu w'imyaka 32 wagiraga uburakari bw'umurandura nzuzi. Ngo umunsi umwe yakuye Pawulo mu prison afunze, ngo isho yahumekaga n'icyo abacamanza bakoraga, ngo yaritemuraga bigahinduka itegeko, yashira bigahinduka itegeko, ngo yuje nabi umuntu atariga yabona. Ariko ngo sore Pawulo, ngo abacamanza bakareba Pawulo bakareba na Nero, ngo bakamwereka ngo uyu muhungu agiye kuzira ubusa, ngo kandi wowe ngo ijisho ryawe ryuzuye ubugome, wahinduye abagore abafakazi, ngo ababyeyi bahindura imfusha, ngo naho uyu nguyu yamamaje ubutumwa, ngo kandi yashinze amatorero, ngo akiri muto yari yarabyitiranije, ngo amaze guhura na Yesu agiye Damasika, ngo isi kano karere kahinduye imitekerereze kubera uyu, ngo ananirwa kugira icyo amutwara, ngo amusubiza muri prison. Hari umugore witwa Helene Giwayite w'umudivekazi yaravuze ngo umunsi Nero ngo yongeye gukingirana Pawulo, ngo niwo munsi yakiranye amahirwe ya nyuma yo gukizwa. Pawulo yaje gukurwamo arasogotwa, ariko ngo nicyo gikorwa cya nyuma kinjimisha ingoma ye nicyo kwica Pawulo, kuko uwo mwami nawe mugenzi wari umwungirije yaramurwanije, are mu mutwe wo kumurwanya, bagiye kumufata asaba umwesikoti w'inkota, arisogota wenyine ngo batamufata matekwa. Pawulo rero yarwanye intambara nziza. Yaravuze ngo nakubiswe inkoni ibihe bitatu, inkoni 39 zutu, kandi inga yari ifite amenyo yakubitaga gutya kazamura. Ngo igihe kimwe ngo nateraga ngo n'amazi, ngo nagize inzara mu mudugudu, ngo n'ikibazo cyabe ni wacu badakijijwe, ngo nigishe mu butayu ntibyaku, ngo abanyamahanga ntibanyumvishe n'abayuda, ngo ariko namamaza ubutumwa. Hagiye kuravuga ngo ndashimira Kristo umwami wawe, ngo kubera ko yambashishije, ngo akabona kuko ndi wo kwizerwa, ngo angabira umurimo we. Mufite imirimo mwahawe, nimwikabakabe, nimwisuzume mushake kugira umuntu ikabakabe ngo hari amafaranga afite. Ikabakabe urebe, shakisha, hari umurimo Imana yaguhaye izaguhembera. Hari n'imirimo yindi dukora. Hari umunyabwenge bavuze ngo iyo dukoze imirimo idahuye n'inyine ngo n'impano zacu, ngo tuba dukoze neza, ngo ni ikimenyetso gikomeye cyo gukura. Ngo ariko nanone umuntu agira umurimo yahamagariye. Bene data, ni Imana yakureberaho, niko ufite Imana yareba ikagishingira kugira ngo ikugabire umurimo cyangwa se gukoresha. Ndashoje senga Imana. Igihe giti tambari gashira, igihe gito murabo gacyawa, noneho ngara ku mutwe wanje murirwa ruba urwa Yesu nku ijuru ndiyazagera mu ibyaha, nico gituma huzuye amahoro. Mwijuru ndiyazagera mu ibyaha, nico gituma huzuye amahoro. Haleluya! Sauti moja
iliniuliza wajua nini kwa ajili yako niliteswa sana ufike kwangu kwani nakupenda. Kwa ajili yako niliteswa sana mimi ufike kwangu kwani nakupenda. Nilipokuwa huku duniani wakanitia taji ya miiba na sikupambwa fedha na dhahabu, lakini majeraha na uchungu. Tugiye gusenga tuvuga ngo kandi tugiye kuvuga gutya tidusengera abazi imirimo yabo, turasengera umuntu utekereza ngo Imana imuhumure amenye umurimo we. Uwo niwe dusengera gusa. Uzi ntahaguruke. Ariko utekereza ngo sindamenye umurimo, kunda iby'Imana, iyo babwirije ndakunda, baririmba kishima, basenga kanyurwa, ariko sindamenye umwanya wanje, uwo niwe dusengera gusa. Uwo muntu umeze gutyo niwe dusengera. Kandi ntagira isoni haguruke hano niwe tugiye gusengera. Umuntu wumva kubwiriza kuramuryoheye, kuririmba kuramuryoheye, amasengesho aramuryoheye, ariko ntaramenya neza uko agomba guhagarara, uwo niwe uhaguruka tukamusengera. Kandi mbivuze neza mbisobanuye ndaca ku ruhande. Ndavuze ngo umuntu utekereza ko Imana igomba kumuzamurika musobanurira umurimo wiwe, uyu munsi agatangira kuwusengera, uwo niwe uhaguruka. Kandi uwo nguwo usanzwe mu ikanisa si uwiga gukizwa, oya. Mbivuze neza umuntu utekereza ko ashaka ko Imana imusobanurira uyu mugoroba umurimo wiwe, nahaguruke tumusengera Imana. Golgotha nilifika siku moja na nilikufa juu ya msalaba. Tazama kati ka mikono yangu nimekuchora mtoto wa. Tazama kati ka mikono yangu nimekuchora mtoto wangu. Maana yake tuzamure Yesu Nazareti biganza. Haleluya! Ngiye gutera zirindwi mu izina rya Yesu Nazareti. Kandi abo bantu nimba bishoboka bategeranye ku buryo bategeranye nibatambuke hano. Nibatambuke hano ntibegerane kubera amabwiriza yo kurwanya covid, ariko nibatambuke bategeranye. Twongere tuzamure Yesu Nazareti. Mana we sobanurira abantu umurimo. Nushaka Bwana wetu asifiwe. Musabanzo reke ndaza kubwira igushurangira. Tuzamure Yesu Nazareti bavandimwe. Haleluya! Bwana wetu asifiwe. Twongere tuzamure Imana yacu, Imana Abrahamu na Isaka na Yakobo ibiganza. Tumupepeye Bwana ambaye habadirike. Haleluya! Twongere tuzamure Yesu Nazareti. Mana y'Ibrahamu. Haleluya! Imana ibahe umugisha. Mbarahi Imana y'Abrahamu.